Ni uburyo Abanyarwanda bose bashobora guhura n'abayobozi bakuru, bagashobora kungurana ibitekerezo no gukemura ibibazo by'abaturage. Numva yuko ari aho buri wese yisanga, ikibazo afite kikamuva ku mutima, akumva yuko agomba kukibaza mu rwego rwo kuzamura igihugu. Tuganira n'abayobozi bakuru baturutseho, bakabasha kudusobanurira uko bimeze mu byo hejuru nyine. N'igitekerezo buri Munyarwanda yumva afite yatanga cyazamura igihugu cyacu mu iterambere, akagitanga kandi kikakirwa neza n'abayobozi. Hari nk'umuturage wenda ufite ikibazo runaka, agahabwa umwanya cyangwa se agahamagara kuri telefone, nabyo biremewe, akabaza ikibazo cye kandi agahabwa igisubizo direct. Kandi urubyiruko ruba rwahuye n'urundi impande n'impande, hanyuma tukabasha kuba twaserukira abandi, tugahura n'abayobozi bakuru, ibyifuzo dufite tukabasha kuba twabibaza abayobozi, natwe bakadusubiza kandi tukanyurwa, ku buryo tugeze ahandi nawe dushobora kuba twamusobanurira nawe akumva. Nk'ubu ngubu uyu mushyikirano ntago hari kugaragazwa uburyo bwo gusobanurira abantu babana n'ubumuga bwo kutumva. Numva icyakosorwa ari uko bashyiraho umuntu uzajya asobanurira abantu babana n'ubumuga bwo kutumva. Numva bishoboka bibaye ngombwa umwaka utaha noneho muri buri karere haba site urubyiruko cyangwa se n'abandi bantu bashoboye gukurikirana inama y'umushyikirano, nabo bagahabwa amahirwe yo kuyikurikirana. Impande zitandukanye ziri gukurikirana umushyikirano. Hari Huye, hari Ngoma, hari n'urubyiruko ruri hano kuri stade, ariko bibaye byiza byakwiyongera noneho no mu turere twinshi, kuko twese ntabwo tuba turi kuri stade, n'abandi ntabwo bari kuri Huye cyangwa kuri Ngoma, bakongera no mu tundi turere naho bakazajya bagira ino connection yo kugira ngo bose babashe gukurikirana umushyikirano, cyane atari kuri telefone cyangwa Facebook. Ikintu nabona cyakongerwamo ni uko bakongera umubare w'ibitekerezo abantu bo hanze batanga, cyane cyane ko bigaragara ko baba ari benshi cyane, nk'iyo bafashe nk'ibibazo bitatu nk'umunsi ugasanga bitarenze nk'icumi, mpamya ko bataba hari aho babikoze. Niyo mpamvu bakongera wenda bagaha umwanya abantu bari hanze, cyane cyane ko ababa bari hano n'ubundi bo baba bahora bashobora kubaza ikibazo cyabo igihe cyose.